igice cya cumi n'icyenda kizito mihigo ya kise gerard niyo mugabo inshuti yange yaburiwe irengero ubwisanzure buvuze nahuye nawe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe nk'umushakashatsi wagiraga uruhare mu biganiro byanjye byacaga kuri televiziyo muri izo mpaka mpuzamahini zacaga kuri radiyo na televiziyo by'u rwanda natumiraga abasenyeri abapadiri b'abagatolika abapasiteri b'abaporoso n'abashehe bo muri isilamu ariko nari nkeneye umuntu utemera imana umuntu umwe rero yaje kuzamura imyumvire mu kiganiro mu kwerekana ibintu mu bundi buryo igihe na ho gerard niyo mugabo wo murangiwe na hosine urumenesha inshuti yanjye yo kuri facebook nishimiye kubona ibiruta ibyo nari ntegereje yemera imana ariko si umukirisitu si n'umuyisiramu ashyigikiye iyoboka amana rya gakondo ry'abanyarwanda nk'umuntu w'umushakashatsi kandi wahoze ari n'umwarimu muri kaminuza y'u rwanda uwo musore gerard niyo mugabo wari ingaragu adafite umwana kandi nta n'umushinga wa hafi wo kurongora afite yahaga igihe cye cyose ubushakashatsi yarimo gukora ku mateka y'u rwanda umuco n'iyobokamana rya gakondo rya kinyarwanda kuri we ubukristo nta kintu bwigeze buzanira u rwanda uh, ingenga ingengabitekerezo na politiki bya gashakabuhake birumvikana ko njye nakunze kunyuranya nawe mu bitekerezo bye mvuga ko nk'umukirisitu n'igira byinshi ku ndangagaciro za kimuntu urukundo rwa mugenzi wanjye imbabazi no kubaha ikiremwamuntu ibyo nkaba mfite ingorane zo kubibona mu muco nyarwanda nko mu gihe cy'ubwami aho ntanze nk'urugero buri mukobwa wese watwitaga mbere y'uko ashaka yagombaga kwishwa ajugunywe mu mugezi kugira ngo atazabuza imvura kongera kugwa Nagiranye impaka zishyushye no kutumvikana kuri byinshi na gerard niyo mugabo mbere yuko mutumira kuri televiziyo kuko natekerezaga ko ibyo biganiro bizatera amatsiko abanyarwanda benshi ikindi ni uko ntekereza ko umuntu udatekereza kimwe nanjye amfitiye akamaro karusha ufite ibitekerezo bisa nk'ibyangye nkunda ibiganiro mpaka kuko biha ubwisanzure abatwumva ibiganiro ikintu kitazwi na gato mu rwanda ni ishuri ryo kwisanzura kubaha undi hamwe n'indangagaciro za demokarasi ariko n'ubwo bwose ntarengeraga bikomeye n'ingufu ibyo ntekereza no kwemera kwangiye kwa gikirisitu gutandukanye cyane n'ibyo gerard yemera ntibyamubuzaga kumpamagara kuri telefoni yishimye ambwira ko impaka zacu azikumbuye twakundaga guhurira mu igorofa rya nyuma rya hoteri topu tawa i kigali tugasangira akayoga ka similinov twabaga dukwiriye nyuma yo gusoza umunsi w'akazi kenshi impaka zacu zagiraga buri gihe izingiro kuyoboka amana gakondo n'ubukirisitu ibitabo bye bibiri umusogongero ku ijambo ry'imana y'u rwanda nta yezu nta ruganzu byanteye amatsiko ni ukumva umwanzuro wo gutegura ibiganiro mpaka kuri televiziyo y'u rwanda aho abaturage bashoboraga kubigiramo uruhare bohereza ubutumwa bwabo bugufi urubuga nkoranyambaga rwa fondatio byari ibiganiro biteye amatsiko byabashije kunyereka intege nke ya gatolika mu rwanda intege nke za ya gatolika mu rwanda mu by'ukuri ibigo byiyobokamana byagiye buri gihe bikoreshwa n'abanyapolitiki mu rwanda kugeza ubwo mbere ya jenoside arikiepisikopi wa kigali aba umwe mu bagize inama nkuru y'ishyaka ryari ku butegetsi nyuma ya jenoside urwo ruhare rw'abasasiruduti muri politiki ntirwahagaze umuntu yavuga ko ahubwo rwahinduye uruhande iyo twavugaga politiki mu gihugu na gerard twabonagamo imigenzo myinshi na gahunda za guverinoma zikwiye gukemangwa harimo nka gahunda ya umunyarwanda politiki y'igihugu yo kwibuka jenoside n'izindi ariko tugakunda nanone kuvuga neza cyane ibikorwa bimwe na bimwe bya politiki ya kagame harimo nka agaciro developumenti fondi n'umushinga wagira inka twanafatiye hamwe umwanzuro wo kuza ka tukajya kuvugana na perezida kagame ku mishinga y'uburyo haakosorwa umuhango wo kwibuka ukarushaho guhuza n'umuco nyarwanda kandi urimo n'ubumuntu kuri gerard uburyo umuhango wo kwibuka utegurwa na fpr nk'uburyo bwa politiki bwo gukurura umuryango mpuzamahanga no gukomeza gusabiriza hakoreshejwe amagufa y'abatutsi bishwe agashyirwa mu birahure imbere mu nzibutso ibyo nabyemeranywagaho na we nkasanga atari ibintu bya kimuntu mu nyungu z'ubutegetsi jenoside ihabwa agaciro karusha abo yagizeho ingaruka n'abayirokotse umucikacumu ni we muntu wakomeje gukandagirwa muri iyo ntambaro ihoraho y'ubutegetsi n'ikuzo iyo nakiraga inshuti yanjye iwanjye mu rugo twamaraga ijoro ryose tuganira utuntu n'utundi twicariye agacupa keza ka vino itukura ari nako tunareba imikino yo gukirana y'abanyamerika kuri televiziyo nta muntu nigeze mbona uri utagerani y'umugabo wari umukunzi w'ubwisanzure umunyabwenge w'umunyarwanda wari ukiri muto yisanzura bihagije kandi atanga icyizere cy'ejo hazaza nyamara yaje kugira ibyago byo kuba nawe yaragiranye ibiganiro n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi kuvugana byonyine n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi kuri kagame nicyo cyaha gikomeye kibaho mu gihugu cy'imisozi igihumbi mbere gato y'uko nshimutwa na mbere gato y'uko nshimutwa sinari nkibasha kumubona kuri telefoni mu gihe nabazwaga na serivisi z'iperereza hamwe na polisi muri ya nzu itazwi ntagerageje kumenya niba gerard nawe yaba yarafashwe umupolisi aza kuwunyemerera ko bamufatiye kuri mutu mu mujyi wa kigali ubwo namaraga kumva ibyo nibwiye ko byibuze nzamubona mu rubanza ariko ubwo nabonaga idosiye yaduhimbiwe bwa mbere ku mushinjacyaha hari handitsemo ko gerard yabuze polisi ikaba ikomeje kumushakisha nahise numva ko ubwo akiri gukorerwa yicwa rubuso urubanza rwaratangiye rumara hafi umwaka mushuti wanjye ntiyigeze na rimwe agaragara hashize imyaka hafi itatu ntegereje kumubona ariko uko ngenda mvumbura kamere ya rukaraba nkaba ubu butegetsi ko ushaho gutekereza ko yishwe aho kumwe bikarushaho kugenda bintera agahinda ku mutima gerari inshuti yanjye muvandimwe wagiye mu gihe kibi igihe nari ntangiye kukumva niba uri hagati y'imana umuremyi na data wamye ari izingiro ry'impaka zacu mubwire ko nanjye nifuza kubasanga niba utekereza kuri iyi si ku gihugu cyacu u rwanda cyabaye gereza nini menya ko wowe wansigiye urufunguzo rwo kubisohokamo ubwisanzure bwa roho ubwisanzure bwa roho nzigira nkwibagirwa kandi nta na kimwe cyawe cyangwa cyacu nzibagirwa ibitwenge byacu amafuti yacu ibyishimo no kutumva ibintu kimwe kureba imikino yo gukirana y'abanyamerika dufite casimirinopfu mu ntoki ninde wundi nzongera kugirana nawe ibyishimo byo kugira ibihe bimeze gutyo ibitekerezo byawe bityaje ubwenge kandi bigari ndabikumbuye kandi bikumbuwe n'u rwanda rwose imana igusendereze umunezero n'ibyishimo bihoraho uwamye ukwiriye kuri nge usobanura ubwisanzure kandi uzahora uri ikimenyetso cy'insinzi igice cya makumyabiri kizito mihigo ya kise nisanzuye cyane muri gereza kurusha hanze yayo nyuma y'imyaka umunani imba i burayi na nyuma y'uko ngaruka mu gihugu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe imyaka itatu yo kwamamara n'ikuza onabayemo i kigali iya igihe cyuzuye gucika intege no kugirana amakimbirane n'abantu iyo twavugaga ku bintu birebana na politiki hanyuma nkavuga uko mbona ibintu ntihaburaga buri gihe umuntu ushyira ku ruhande akambwira ati hano turi mu rwanda kandi ibintu bimwe na bimwe ntibivugwa yewe niyo nabaga ndi mu muryango ndi kumwe na mama na bashiki n'abashyikibange hari igihe navugaga ibintu nkabona buri wese ararunguruka hirya no hino ngo barebe ko ntawe twumvishe mu miryango imwe n'imwe abantu bageze aho bajya kugambanira abavandimwe babo mu butegetsi kugira ngo barebwe neza cyangwa se bagumane imyanya yabo muri guverinoma urugero ni nkaho mu mwaka w'ibihubi bibiri na cumi na kane mu nama ya burea politike ya fpr yari yobowe na kagame ubwe eda mukabagwiza wari umudepite akaba yaranabaye ambasaderi muri kanada yihakanye muri umuna we avuga ko umuntu wagiye mu batavuga rumwe na leta adashobora gukomeza kugira icyo apfana nawe nyuma y'urufaya rw'amashyi perezida kagame ashimira madamu mukabagwiza anasaba n'abandi gukurikiza urugero rwe nyuma y'uko mfungwa umuryango mvukamo nawo wahuye n'ikibazo nk'icyo bamwe mu bo mu muryango wanjye wagutse bihutira kucyira urubanza no kurucira umuryango wanjye wose kugira ngo barebwe neza n'ubutegetsi hamwe n'inchuti zabo zishyigikiye fpr iyo uganira n'abagenzi n'inchuti izina kagame ntirivugwa na rimwe bavuga, bavuga his excellence lobos cyangwa mwenyewe urugero niba uri mu ibara hanyuma ukavuga izina kagame uranguruye uba uri gutuma abantu muri kumwe ku meza cyangwa imbere ya kuntwari bagusigaho bakagenda umugore ubumwe mu kiganiro kuri televiziyo y'u rwanda umunyamakuru fefu mbabazi ambaza niba fondasiyo kizito mihigo pura pe ivoma mu isoko rya politiki ya guverinoma ya guverinoma y'ubwiyunge ndasubiza nti oya fondasiyo yanjye ni umuryango utegamiye kuri leta uvoma mu kwemera kwa gikirisitu kugira ngo yigishe indangagaciro z'amahoro imbabazi n'ubwiyunge ariko nanone dushobora kugirana ubufatanyabikorwa na guverinoma muri gahunda zimwe na zimwe tubona zijyanye n'indangagaciro zacu ariko dushobora no kutabona ibintu kimwe maze gusohoka muri sitidiyo telefone yanjye ntigeze ituza buri wese yambwiraga ko nasubije nabi kuri bo nagombaga kuvuga ko fondasiyo yanjye ikorera guverinoma kandi ko ndi umwana wa perezida kagame kuko ibikorwa byose mu gihugu bigomba kuba bivuye muri guverinoma ndetse na societe civile igendera kuri guverinoma urebye ntabwo babaga bibeshye cyane kuko imiryango itegamiye kuri leta mu gihugu yose igenzurwa mu buryo bw'amafaranga n'ubutegetsi n'ikigo cy'imiyoborere myiza kizwi nka rgb ikaba e igomba buri gihe gutanga raporo kuri icyo kigo gishamikiye kuri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu birushijeho birushi kuba bibi kuko abayobozi b'ibigo bikomeye biko biko mu gihugu batoranywa mu buryo bw'ibanga na fpr mu magambo mbwirwaruhame yabo bose bagaruka mu gushimagiza ibyagezweho n'ubutegetsi bakibagirwa kumurika ibyo imiryango yabo yagezeho ngihe birambangamira kumva ko byaba ngombwa ko ibyo dutekereza n'ibyo dukora bigomba kugendera kuri politiki ya guverinoma kugira ngo bibashe kubaho ubwo rero natangiye kumva ko kugira ngo ubeho mu rwanda ugomba byanga bikunze gukunda ubutegetsi ukabwiye birushijeho ugasingiza Fpr n'umuyobozi wayo nyakubahwa paul kagame urugero niba uri umucuruzi ukaba utari umunyamuryango wa efuperi udatanga ku mugaragaro imisanzu kandi mu buryo buhoraho ntuzigera na rimwe utsindira isoko kandi ushobora no kwizera ko uzajya muri gereza mu gihe cya vuba kuko ibyaha sibyo bibuze bisaba gusa kugutega imitego mu masezerano n'abamukorana mu bucuruzi mwatanga amafaranga bakabarega gutanga ruswa amategeko mpanabyaha yo mu rwanda ateganya igifungo cy'imyaka icumi ku kufatiwe mu cyaha kitihanganirwa cya ruswa bashobora none gushaka umukobwa babatega kugira ngo bazabarege icyaha cyo gufata ku ngufu niba akuze ni imyaka makumyabiri y'igifungo niba ataruzuza imyaka y'ubukure ni ugufungwa burundu ku bantu rero batinyuka kunenga ubutegetsi ku bantu rero batinyuka kunenga ubutegetsi babikora biherereye cyangwa ku manywa y'ihangu biroroshye babita haduye hanyuma bakabica bikarangira ikintu gikoreshwa kiri kuvugwa cyane muri iki gihe ni utuzi twamunyuza ubwaburozi bwica nyuma y'amezi make mumaze kubufata mu mazi cyangwa mu mafunguro abafata bagafungwa kandi ubwo twirinze kuvuga abashimutwa bagakorerwa yicara ububozo bose bavuga kimwe nanjye ko bagerageza kubica mbere y'uko babazana mu nkiko mu by'ukuri mu gace kamwe ko muri afurika hari gereza nini yitwa rwanda abanyarwanda babaho nk'abafashwe bugwate kandi ikibabaje kurushaho ni uko bageze aho babona ko ibyo ari ibintu bisanzwe bigeze aho biteye ubwoba gusaba uburenganzira bwawe bw'ibanze ku mutungo w'ubutaka kuko ugomba kwemera ko byose biri mu mutungo wa leta niba babahaye uburenganzira ni impano babahaye uku kwemera akarengane guteye ubwoba kandi kuratangaje cyane cyane iyo uhibereye mu kwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane ubwo nageraga muri gereza ya kigali yitwa disinefu santarante abagororwa bari banegezanyije amatsiko byari birenze ibyo bifuje kuva kera bari barategereje ko nzaza kubaha igitaramo none dore nje kubana nabo bo uruvunganzoka rw'abagororwa rwari rwafunze hafi ikibuga cyose cy'imbere muri gereza maze kwinjira bose banyakiza amashyi bose basakuriza rimwe ngo umusaza yaje nzamura akaboko ndabasuhuza noneho barushaho gusakuza ngo umusaza umusaza bamwe mu bagororwa bafata utuzigo nari nitwaje batujyana muri ka biro gato ka bamwe mu bagororwa nuko bandika izina ryanjye mu gitabo mbere yo ku mu kazu gato k'imbaho kari gafite inkuta zitatse amabara menshi harimo ndetse n'itara ry'amashanyarazi naho barizimiriza cyangwa bakaryakiriza muri iyo nzu y'akataraboneka bita eshatu hari hatuyemo umuntu wahoze ari umupolisi mu gihe cy'amezi atandatu yari amaze mu gihe cy'amezi atandatu yari ahamaze yari afungiye ruswa no gukoresha impapuro mpimbano mu buryo busobanutse kurushaho uwo mugabo yari ashinzwe gutanga impushya zo gutwara imodoka akaba rero yaratanze nyinshi z'inyiganano amaze guhabwa amafaranga menshi yagomba kuzamara umwaka muri gereza mbonye bamaze kunshyira iruhande rw'uwo mugabo mu cyumba kimwe nahise amenya ko atari uruhurirane rusanzwe azajya ancunga ibyo nkora byose n'ibyo mvuga kugira ngo azajye kubivuga mu buyobozi bwa gereza iyo nasohokaga muri shato abantu benshi babaga bantegereje ku muryango kugira ngo bambwire mwaramutse gereza ya kigali yari ifite abagororwa barenga ibihumbi bitatu baregwa ibyaha bitandukanye igice cy'abagabo cyari gifite abantu bagera ku bihumbi bibiri magana arindwi naho igice cy'abagore gifite hafi abantu magana atanu hari n'igice cyitwa VIP cyabagamo abagororwa bazanywe ku buhererekanye n'ibindi bihugu hamwe n'abandi bagororwa bafatwa nk'abashobora guteza ikibazo gikomeye cy'umutekano mu gice rusange cy'abagororwa nabaga nkikijwe n'abagororwa bafana indirimbo zanjye ariko naje kubonamo byihuse imico itatu itandukanye abagororwa bari ibyaha bya jenoside baranyegeraga badafite ubwoba kandi batigengesera bashakaga buri gihe kumbwira ibirebana na dosiye zabo basobanurira ko barengana iyo nasomaga dosiye zabo za gacaca nasangaga koko bamwe yari abere abandi bakambwira inkuru nyinshi ariko nasoma dosiye zabo nkabonamo ibimenyetso n'ubuhamya bwinshi bubashinja igice cya kabiri zari imfungwa za politiki zo zari muri gereza kubera ibyaha zishinjwa gukorera ubutegetsi zaranyegeraga zigamije ku nkombeza no kumbwira umusaraba zahuye nawo ikami aho akaba ari ikigo cya gisirikare kiri mu nkengero za kigali aho benshi babanzaga gufungirwa mu buryo butemewe benshi babanzaga mu buryo butemewe n'amategeko bagakorerwa yicaruzo mbere yo kuzanwa imbere y'inkiko mbere yuko ntangira no kubabwira ibyange bizeraga neza ko mfunzwe kubera indirimbo yange igisobanuro cy'urupfu mbere yuko nshimutwa nari nasibye indirimbo ahantu hose mbuza n'abanyamakuru kuyicuranga ariko ngeze muri gereza nsanga imfungwa nyinshi za politiki zifite utwuma dusoma videwo zifite utwuma dusoma videwo ziyifite zikanyereka amashusho yayo yari cyane ariko nanjye narinzi ko bidashoboka guhisha ikintu cyari kimaze ukwezi kuri murandasi ku rundi ruhande rero igice cya gatatu hari abagororwa baregwa ibyaha n'amakosa asanzwe ntibanyegeraga mu buryo bworoshye muri bo harimo abantu bakoranye n'ubutegetsi mbere y'uko bubatera icyizere ariko bakagerageza buri gihe kwerekana ko bashyigikiye ubutegetsi bizera ko bazagabanyirizwa ibihano cyangwa bagafungurwa by'agateganyo bo ntibizeraga ko kokonje muri gereza nk'imfungwa ahubwo batekerezaga ko naje kuboneka ni gute perezida yashyira muri gereza umuntu w'icyamamare kandi w'inshuti ye baba bari kumwe buri gihe mu bitaramo by'umuco i burayi no muri amerika ni bati uriya yaje aje mu kazi nyuma y'icyumweru kimwe ngeze muri gereza abagororwa batangira kuntu ngo bashyire muri corali zabo numvaga nanezezwa no kuririmba nkanacuranga mu misa ariko numvaga ntaritegura narinzi uko gufungwa kwanjye kuzatuma nongera kunoza umubano wanjye n'imana ariko nkumva nkeneye mbere na mbere kuruhuka gusinzira gusoma gukora siporo kurya no gusenga mu mutuzo nkunda cyane kubaho nka buri wese mu buryo buciye bugufi bishoboka nkarya nk'abandi bagororwa ifunguro ryo muri gereza ryari ibigori n'ibishyimbo ku mugoroba n'igikoma cy'amasaka mu gitondo cya kare abagororwa barwaye bari bafite uburenganzira bwo kugemurirwa n'imiryango yabo bamwe bahimbaga ibipapuro bagamije kwemeza ubuyobozi bwa gereza ko bafite ubuzima butameze neza kugira ngo babashe kubona amafunguro avuye hanze ubwo nabazaga nikinira niba nshobora kubona uburenganzira bwo kwakira amafunguro avuye hanze umuyobozi wa gereza yahise ambwira adatindiganije ko ntabifitiye uburenganzira kuko nta ndwara n'imwe mfite inyemerera kubona ifunguro ryihariye n'ubundi ariko sinari nkeneye kujya ku ifunguro ryihariye nayo nishimiye kuba ntarwaye nkaba mbasha kimwe n'abandi bose gufata ifunguro ryagenewe abagororwa sinabitinzeho ku wa gatanu wari umunsi wo gusurwa hanyuma umuryango wanjye ukaza buri gihe kundeba bakangurira ibintu bimwe na bimwe mu iduka ryo muri gereza gusurwa byakorerwaga mu kibuga kiri hagati ya za biro za gereza na gereza ubwayo iyo nasohokaga muri gereza ngiye kureba umuryango wanjye narangazaga abantu bamwe na bamwe baje gusura abandi bagororwa bamwe bashakaga konsuhuza no kunkomeza nkombeza ariko n'ibake babigeragezaga abagore bakarira bambonye nambaye umwenda w'iroza w'abagororwa nabaga nyimara gusurwa nakwinjira ngasanga umurongo w'abagororwa banegereje aho nabaga bari abagororwa batajya basurwa na rimwe bakansaba bose agasukari umugati cyangwa imbuto numvaga nishimiye cyane gusangira nabo gusa nkababazwa nuko nta bushobozi mfite bwo gusangiza buri wese amikoro yanjye yagendaga arushaho kuba make ariko byari ibyishimo by'agahebuzo gusangira nabo nabo duke mfite mu by'ukuri mu ndiba y'umutima wanjye ntitaye ku byo ndegwa byose numva nizera byimbitse ko naje muri gereza kugira ngo njye mu ishuri ry'imuwe kwiyoroshya no kugira ubumuntu ishuri ry'urukundo uru rwanya rwo nyuma y'amezi atandatu ngeze muri gereza uwo twabanaga mu cyumba aragenda numva noneho nshobora gutangira imirimo yanjye nemera kujya mu makorari bambwira ko hari amakorari atatu ariko nirinda guhitamo guhitamo mvuga ko yose nzayafasha mpereye iruhande nkoresheje icyuma cyanjye nacurangaga mu misa nanone kandi nabaga mpari mu gihe cy'imyitozo kugira ngo nkosore amakosa yabo menshi mu gusoma amanota n'ubu bwose amajwi y'abaririmbyi bange yari ay'abantu batamenyereye bivuga ngo ntiyarashimishije cyane ariko nanezezwaga cyane no gusengana nabo nibwira ko imana itumva amajwi y'imihogo yacu ahubwo yumva amajwi y'imitima yacu iyo mitima yashengutse inyotewe cyane n'ubutabera kubohoka ariko cyane cyane ubwisanzure mu misa yo ku cyumweru yari kimwe mu bihe bishimishije by'icyumweru buri cyumweru imisatsi itangiraga saa tatu ikarangira saa sita n'igice amasaha atatu y'amasengesho yiganjemo indirimbo yakururaga imbaga y'abagororwa mu by'ukuri nyuma y'uko mpagera uh, santarari ya mutagatifu tereza walisieu yabonye abayoboke benshi bashya muri iryo sengesho nakozwe ku mutima nanatangazwa n'ubushake bukomeye eh, hamwe no gukunda isengesho kwa bamwe mu bakristo nka victoire ingabire uwo wigeze gushaka kwiyamamariza umwanya wa perezida wa repubulika mu mwaka wa bibiri na cumi ntiyajya misa na rimwe kuva nahagera mu gihe cy'imyitozo y'indirimbo z'abagize corral nakozwe ku mutima n'ikintu nabonye bucece abagororwa bakatiwe burundu kubera ibyaha bya jenoside baririmbaga indirimbo zanjye babishyizemo umwete no kwicisha bugufi mu isengesho nakundaga ko isengesho rya roho yanjye ribasha guherekeza no gufasha abo bantu banzwe na sosiyete rimwe na rimwe bakiyangana bo ubwabo kubera icyaha ku rundi ruhande abapolisi bamwe na bamwe hamwe n'abasirikare b'ingoma ya fpr bafungiwe muri gereza imwe nanjye bazaga nabo gusaba kwinjira muri korare abo bahoze ari abakozi b'ubutegetsi bwantoteje bukanjugunya mu nzu y'imbohe baririmbaga indirimbo zanjye zivuga ku muhwez'imana bashyizemo amarangamutima menshi binginga ngo nyagasani abagirire impuhwe numvaga binyuze cyane nkibwira nti kubera amasengesho anyuze muri izo ndirimbo imitima y'abo bantu imitima y'abo bantu bose ishobora kwezwa koko ikanagira amahoro niba hari umusanzu nabasha kubitangamo ubwo rero ubuzima bwanjye bufite icyo bumaze intego y'ubuzima bwanjye ni ukubasha kugira uruhare mu guha amahoro ubuzima bw'umuntu wo muri iyi si ntibagiwe n'ubwange byaba muri kiliziya cyangwa ahandi igice cya makumyabiri na rimwe kizita miigo yakise guhatira abantu kwemera icyaha no gusaba imbabazi uburyo bwamamaye bukoreshwa na fpr muri gejeza nkuru ya kigali abagororwa benshi bameneraga amabanga yabo abaregwa jenoside bya politike cyangwa ibyaha bisanzwe benshi bambwiraga uburyo bemeye ibyaha batakoze kugira ngo bakize amagara yabo ntanze nk'urugero uwitwa murinda jean bosco wakatiwe gufungwa burundu kubera jenoside yambwiye uburyo afashwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane afashwe n'ingabo za fpr ari kumwe n'itsinda rinini ry'abahutu b'i kigali bajyanywe n'ikamyo mu kigo cya gisirikare cy'abarinda perezida hanyuma benshi muri bo bicirwaho. mbere y'uko batangira kubaza murinda umusirikare umwe wa fpr amukubitana imbaraga nyinshi inkoni mu gituza amusaba kuvuga amazina y'abantu yishe nagombaga kuvuga urutonde kandi rurerure kugira ngo mbashe kubaho ni uko avuga amazina y'abantu bo mu muryango we ababyeyi be abavandimwe be na bashiki be kandi nyamara barahunze intambara bakajya muri congo bari bazima hanyuma bambajije uburyo n'abishe bambajije uburyo n'abishe nsubiza ko nakoresheje imbunda niko kumubaza nti ni ukuvuga ngo wari uzi gukoresha imbunda aransubiza ati nabyigiye aho kubera icyo kinyoma jean bosco murinda yaje kurokoka nyuma y'imyaka mike ubwo inkiko gacaca zatangiraga ngo wari uhagarariye umushinjacyaha aza kureba murinda ngo basubiremo ibazwa rye uwo mushinjacyaha yari yaramenye ko abantu bivugwa ko bishwe na murinda ari bazima kuri we byaragaragaraga ko uwo mugororwa nta kindi yakorewe usibye icarubozo yongeye kubazwa murinda yongera kwemeza ko yabishe akoresheje imbunda umushinjacyaha mu gutangara ati ariko bwana aba bantu nabo mu muryango wawe undi aramusubiza ati yego ndabizi none warabishe undi nawe ati yego kugira ngo nkize amagara yanjye umushinjacyaha akubita igitwenge ati cyareho kandi nanahuye nabo bo naho ubwana murinda ati baba barazutse se ajijisha ngo yerekane ko atunguwe n'iyo nkuru ibyo nyamara ntibyabujije inkiko gacaca kumukatira burundu murinda yasabye ko rubanza rusubirwamo ariko magingo wayanandika iyi nkuru magingo wayanandika iyi nkuru ubutabera ntacyo burasubiza isaba rye muri raporo yasohotse tariki ya cumi z'ukwezi k'ukwakira umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi na karindwi yiswe turagutegeka kwemera umuryango utegamiye kuri leta human rights watch wasobanuye mu buryo burambuye iyicarubozo rikorerwa abaturage mu bigo bya gisirikare by'u rwanda kugira ngo babakuremo kwemera ibyaha iyo jean bosco murinda aza kuba umuntu uzwi muri politiki ubutegetsi bwashoboraga ahari gukoresha ibyaha yemeye bukabishyira hanze mu binyamakuru kugira ngo bemeze isi ibyaha bye muri jenoside igice cyacu cya makumyabiri na kabiri kizamirwa kiyise peter dahelene mu gihe nari mazi imyaka ibiri mfungiye muri gereza nkuru ya kigali ku ya makumyabiri na rimwe mutarama mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu naje kumenya inkuru ya ntangaje ya peter dahelene ibyamubayeho byanihiye amatsiko cyane kuko bijya gusa n'ibyangi uwo mugabo uvuka muri suede akaba ari impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu yakoreraga mu bushinwa mu gihe cy'imyaka myinshi yaje kugira atya arazimira hafi iminsi makumyabiri hanyuma aza kwerekanwa kuri televiziyo y'igihugu y'ubushinwa yemera ibyaha kandi asaba imbabazi igihugu bituma menya rero ko ibyo atari umwihariko w'u rwanda gusa mu nkuru yacyo yo kuya makumyabiri na rimwe mutara mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu ikinyamakuru rakowa kivuga ko mwene ubwo buryo bwo kwemera ibyaha mu ruhame bwakoreshwaga mu bushinwa guhera mu myaka y'igihumbi kimwe na mirongo itandatu mu gihe cy'impinduramatwara ishingiye ku muco aho bategekaga umuntu kwemera mu ruhame ibyaha akenshi yabaga atakoze hanyuma akanasaba imbabazi ikinyamakuru kigakomeza gishimangira ko peter daherin atari uwa mbere ukorewe ibyo mu bushinwa kuko icyumweru kimwe mbere y'uko yemerera mu ruhame y'ibyaha bye umugabo w'ikirangirire ufite inzu y'ubwanditsi ufite inkomoko muri Suwede witwa Guy minayi nawe we yasogongejwe kuri uko kwirega kuri televiziyo y'igihugu ari mu marira menshi imiryango nka reporter San Frontier, yagaragaje ko yababajwe cyane n'iyo mikorere iteye isoni yo guhatira abantu kwemera icyaha igice cya makumyabiri na gatatu kizito mihigo ya kise kwakira ibimbaho aho gushaka kwiyobora mu myaka ishize ibyo nabonye mu buzima byanyigishije ko umunezero utava mu kubasha kwiyoborera ubuzima ahubwo ni ikinyuranyo cy'ibyo nabonye ko uko turushaho gushaka kugenzura no kuyobora byose niko turushaho kutanyurwa bityo tukarushaho kubura umunezero ibihe by'ubuzima bwanjye nabashije gutura ejo hazaza hanjye imana bya bihe bike nabashije kuyiyegurira byuzuye nibyo bihe binejeje kurusha ibindi nabayemo icyo kintu cyo kwirekura ugategereza ubugwaneza bw'imana gishoboka iyo duhisemo kureka imana akaba ariyo iyobora ubuzima bwacu ubwo buryo nibwo mbayemo buri munsi muri iyi gereza iyo ngerageje gutekereza ku rubanza rwanjye n'ejo hazaza hanjye nibaza uko ibi byose bizarangira bimbyarira ihungabana no guhangayika bikambuza gusinzira ariko iyo mbashije byose kubishyira mu biganza by'imana binyuze mu isengesho numva mpagaze neza cyane nizihiwe kandi ntuje nkumva ko nshobora no gufungwa burundu ariko nkabaho mu munezero ni nkaho ubuzima mbamo buri munsi bumbera nk'icyuhagiro aho icyuma gifungura amazi cyitwa uyu munsi iyo nshatse gutekereza ejo hazaza nkengerageza kuhashushanya no kuhiyoborera bikanyagira ubwo mba ndi iruhande rw'icyuma gifungura amazi bityo ntamenekeho iyo ntekereje cyane ejo hashize nicuza amakosa yanjye cyangwa nkishimira ibyiza ntahaboneye ubwo mba ndi ibumoso bw'icyuma gifungura amazi bityo amazi na none inzira nziza kugira ngo umuntu agere ku munezero nsanga ku bwanjye ari ugufata umunsi wa none nk'amahirwe atazagaruka duhawe ngo tubeho niba hari icyiza nshobora gukora ngomba kugikora uyu munsi niba nshobora gukunda ngomba gukunda uyu munsi niba hari umuco mubi ngomba kureka ngomba gufata icyemezo uyu munsi ejo hazaza ntihabaho ahubwo ni uruhererekane rw'iminsi ejo hashize ntihakiriho ntihaciwe ahubwo huzuzwa n'uyu munsi ububasha bwo kugira icyo dukora buri uyu munsi iyo twirinze gusunikira ejo ibyo twagakoze uyu munsi tuba duhaye umunsi imbaraga zidasanzwe zo guhindura ubuzima bwacu bwose rero kurekurira ubuzima bwacu imana ntibivanaho gutekereza ahubwo bisaba gukoresha ubuzima bwacu bwose mu gutagatifuza uyu munsi wa none kuko nicyo gihe cyonyine tuba duhawe kandi tubasha kugiraho ububasha gusenga kwangiriro rero nako kwagiye guhinduka buhoro buhoro muri gereza yacu muri gereza yacu nakundaga kujya mu kumba k'amasengesho aho nashoboraga gushengerera iyo nageraga imbere y’isakaramenu ritagatifu sinifuzaga kuvuga ahubwo nifuzaga kuritangarira nka hanyuma nkatuza mu mutuzo nsa nk'uryamye ku ntebe imbere y'akaryango gato k'icyo cyumba cy'amasengesho natekerezaga ku isengesho ryanjye ryihariye umuvandimwe wanjye ''yezu christian wabambwe uranzi uzi uwundi we ibyo ntekereza uzi ibyo nkeneye ibyishimo n'ibikomere byanjye'' sinyeneye kuvuga ibiri mu mutima wanjye uzi byose umusaraba mpetse urawuze kundusha niba uyu munsi ndi hano imbere yawe nyagasani si ukugirango ngo usabe uhagarike ibi bigeragezo ndimo ahubwo ni ukugirango ngo usabe ubikoreshe bigufashe kugira ngo ugushaka kwa data gukorwe mu isi no mu ijoro yaba uko gushaka kwabaga umunezero wanjye kuko nzi ko wambisemo ngo mbe umugaragu wawe ibyo watangiye kunkoresha nyagasani ubirangize ku bwikuzo ryawe amen igice cya makumyabiri na kane kizituya kise kwiyegurira byimazeyo ubwiyunge kugeza n'imbere muri gereza imbere muri gereza abagororwa bamwe na bamwe abakorera abakorerabushake mu gufasha ubuyobozi bwa gereza kugeza serivisi zimwe na zimwe ku mfungwa zigenzi zabo nk'urugero abizby'amategeko bashobora gufasha bagenzi babo gutegura dosiye zabo neza mbere yo kuborana abigeze kuba abapolisi cyangwa abasirikare bashoborag guhabwa akazi ko gucunga umutekano muri gereza bagatanga raporo zabo kubacungagereza bo na rimwe binjira imbere muri gereza nyuma y'umwaka umwe ugeze muri gereza nsaba umuyobozi wayo nsaba umuyobozi wayo kundeka nkakomeza guha abagororwa inyigisho zanjye zo kubabarira n'ubwiyunge ni uku umuyobozi wa gereza bwana john mukono arabyemera maze amuha inshingano zo kwigisha ubumwe ubwiyunge n'uburere rusange numvaga ndi mu mwanya wanjye ni uku ntegura gahunda y'ibikorwa y'amezi atandatu nyiha ubuyobozi bwa gereza buri wa mbere na buri wa gatatu abagororwa abagore n'abagabo bahuriraga buri gihe mu cyumba kinini cy'ibiganiro kugira ngo bakurikire ibiganiro byanjye ntibyare itegeko ariko icyo cyumba cyarakubitaga kikuzura numvaga rwose mfite umumaro gutegura no kuyobora imihango yo kwibuka muri gereza hariya abishe n'abiciwe nari nshinzwe none gutegura imihango yo kwibuka jenoside kandi ubuyobozi bwa gereza bugakunda cyane uburyo nabiteguraga mu gihe abagororwa bari bafite akamenyero ko kujyanwa muri ibyo bikorwa byo kwibuka jenoside ku ngufu njye nahinduye uburyo bwo kubikora nasabye abashinzwe umutekano wo kutazongera kuzana abantu ku ngufu ukwezi kumwe mbere y'uko igihe cyo kwibuka kigera nafataga umwanya mu biganiro byanjye nkasobanurira abagororwa akamaro ko kwibuka nkagaragaza ko ari igihe abanyarwanda bagomba kongera kubona ubumwe bwabo bwatakaye nkababwira ko kwibuka jenoside yakorewe abatutsi atari ikintu kireba abatutsi gusa ko ahubwo ari gahunda y'igihugu ireba abanyarwanda bose nkabwira abagororwa bacitse ku icumu kimwe nanjye ko ubuzima bwo muri gereza ari akanya gakomeye cyane tuba duhawe ngo twige kubabarira no kumva ububabare bw'abandi no gushaka ubwiyunge bwanya bwo kandi busesuye imihango yo kwibuka muri gereza hari abishe n'abiciwe byabaye kuri nge igikorwa cyanyigishije byinshi kandi cyangombwa nk'imirimbanyi y'ubwiyunge iyo nateguraga kwibuka ibikorwa nakundaga kurusha ibindi byari icya mbere ikiganiro mbwirwaruhame ku bagororwa mu cyumweru kibanziriza kwibuka byibuze amezi abiri mbere y'uko imihango yo kwibuka itangira mbiherewe uburenganzira n'ubuyobozi bwa gereza nateguraga ibiganiro bigenewe abagororwa bose rimwe mu cyumweru nyuma y'ifunguro rya nimugoroba abagororwa basohokaga aho barara bagahurira mu kibuga kugira ngo bumve ubutumwa bwabaga bwabateguriwe bubinjiza mu gihe cyo kwibuka muri izo nama zamaraga isaha nagezaga kuri bagenzi bange b'imfungwa gahunda ziteganyijwe mu cyumweru cyo kwibuka hanyuma nkababwira imyitwarire ikwiye gukurikizwa muri icyo gihe umutekano ituze gutega amatwi no kugira impuhwe byari bimwe mu byo nasabaga bagenzi bange dufunganwe nkibutsa buri wese kwirinda bishoboka ibikorwa byose cyangwa amagambo yakomeretsa abacitse ku icumu hanyuma nkasaba abagororwa kuzatanga mu buryo bwihuta kuri komite dukorana amakuru yose yerekeranye n'ihahamuka cyangwa ubushyamirane ubwo ari bo bwose bushobora kuba hagati y'abagororwa muri icyo gihe nifuzaga ko icyo gihe kiba icy'umutekano ituze gusenga byimbitse impuhwe n'igihe cyo guca bugufi no kugira ubo muntu ibiganiro natangaga nkikijwe na komite mpuzabikorwa yanjye byari ingenzi cyane kugira ngo abantu bategurwe hakiri kare bityo ntihabeho gukoresha imbaraga kugira ngo bazane abagororwa mu mihango y'icyumweru cyo kwibuka barizanaga ubwabo mu gihe cy'ibiganiro n'abagororwa nakundaga cyane ibibazo byabazwaga n'abasore bavutse inyuma ya jenoside bari bafite rwose amatsiko yo kumenya impamvu abanyarwanda bagize umuco w'urwango hagati muri bo ntibanatinyaga kumbaza ibibazo bimwe na bimwe bireba ubuzima bwangi bwite kizito watubabarira ukaturirimbira imwe mu ndirimbo zawe zo kwibuka nguko kuko umwe muri bo yambajije guverinoma yabujije ikoreshwa ry'indirimbo zanjye mu ruhame kandi icyo cyemezo kiracyariho ni n'iyo guverinoma imfungiye hano ndi umugororwa kimwe n'amwe niba mubishaka muzabaze icyo kibazo umuyobozi wa gereza nzubahiriza icyemezo cye nguko uko namushubije ikipe icya kabiri yari ikipe yateguriwe gufasha abantu bahuye n'ihungabana nanone mu mezi yabanjije icyunamo nasabiye amahugurwa ikipe ishinzwe gufasha abantu bahuye n'ihungabana muri icyo gihe cyo kwibuka muri icyo gihe baba bibuka ibintu bibabaje nyuma yo guhitamo ikipe y'abagororwa bamenyereye gufasha abantu barwaye lise nayigejeje ku buyobozi bwa gereza hanyuma asaba umuyobozi wa gereza kuzana umuhanga wabyize kuduha amahugurwa magufi ibyo iyo kipe yagombaga kwigishwa byagombaga kuba bijyanye n'ubuzima babamo buri munsi muri gereza kuko ubwabwo ari indi mpamvu igaragara y'ihungabana kuri benshi naje gusanga umubare w'abagore bahura n'ihungabana ari munini kuruta uw'abagabo mu gihe cy'icyumweru cyo kwibuka akazi k'iyo kipe yanjye kampaye amahirwe akomeye yo gukora ibikorwa byanjye by'urukundo n'impuwe cyakora ubuyobozi bwa gereza ntibwabashije kuduha ibikoresho byose byangombwa kubera mikoro nk'uko bwabivugaga ku bw'ibyo nk'iyo abantu bahungabanye babaga bakeneye nk'urugero matera yo kuruhukiraho ahantu hateguwe nishimiraga kubaha iyanjye baba bakeneye amata cyangwa umugati nkanezezwa no kubaha ku byo mama yabaga yanzaniye nakundaga kujya gusura abo bantu mbere y'uko njya kuryama iyo nageraga mu kumba gato baruhukiragamo igikorwa cyonyine cyo gufungura umuryango cyatumaga batangira gusakuza ngo ngo baraje baje kutwica hafite imihoro byari biteye ubwoba cyane bari baranyigishije ko mu bihe nk'ibyo utavuga ngo oya nta muntu uje kubica mwihangayika n'ibindi ahubwo ugomba kuvuga ngo ahe baragiye bariya bagome twatumye bahunga twabashije kwihisha none baragiye n'ibindi kandi byarakoraga ibintu bitandukanye by'ihungabana nabonye muri gereza muri icyo gihe cyo kwibuka nk'urugero rw'umusore gerard ntare byanyaretse byeruye uburyo igihugu cyange cyakomeretse bikomeye muri ayo mahano icya gatatu cyari kumva ubuhamya bw'imfungwa ku irokoka ryazo mu gihe cya jenoside n'ubundi bw'abandi ku ruhare bagize mu bwicanyi mu mezi yabanjije imihango yo kwibuka mu itangazo natangiye mu kiganiro nasabye ko ababyifuza bazatanga ubuhamya bwabo bwerekeranye n'igihe cya jenoside nsindagira ko nzemera ubuhamya bw'impande zombi ni ukuvuga abarokotse n'abagize uruhare muri jenoside nagombaga kubanza kubwumva mbere yo kubugeza ku muyobozi wa gereza kugira ngo we ubwe azihitiremo ubuzagezwa ku bagororwa bose mu gihe cy'icyumweru cy'icyunamo natungurwaga no kubona umubare munini ku ruhande rw’abicanye kurusha uruhande rw'abarokotse kuza gusobanukirwa ko mu kwemera gutanga ubuhamya bwabo mu ruhame bemera ibyaha bakoze abo bakatiwe kubera ibyaha bya jenoside bizera ko guverinoma izabagirira imbabazi noneho igihano cyabo akenshi cyari icya burundu kikaba cyagabanuka naho ku barokotse jenoside bari muri gereza ntibifuzaga kuvuga mbona ubuhamya buke cyane aho ahumenya ko impamvu ari uko bumva badakunzwe aho hantu bakeneye ababumva kandi benshi muri bo ntibizera ko hari abazabumva mu rukundo mu by'ukuri ubuhamya bwarokotse ni ikintu gikorwa mu mwuka w'icyizere ubugwa neza n'urukundo uretse abantu nkange batagikeneye ubugwa neza bw'abantu hamwe n'imana ihora muri nge numva mbohokeye gutanga ubuhamya ahantu hose icyangombwa ni uko ubutumwa bwange butangwa kabone niyo haba ari mu butayu buzabyara imbuto nizere rwose ko ari imana ubwayo ikiza imitima yakomeretse ikababarira ikanunga abana bayo twe nta kindi turi cyo usibye kuba ibikoresho by'urukundo rwayo n'amahoro nk'uko mutagatifu Francisco kwasize abivuga neza nakunze cyane ubuhamya bw'abantu nka israel dusinze imana wemeye abikuye ku mutima uruhare rwe kandi akagaragaza ko yakize abikuye mu kuvugisha ukuri yagize ati iyo mbabwira ibikorwa byanjye n'uruhare rwanjye muri jenoside ntabwo mbagambiriye kugira uwo ndega cyangwa se gukora icengeza amatwara rya leta icyo ngambiriye ahubwo ni ukugira ngo niyunge nanjye ubwange maze nongere mbone amahoro y'imbere mu mutima akomeza agira ati ayo mahoro natakaje yo kubw'ibyaha byanjye ngenda nyabona buhoro buhoro uko ngenda mwura n'abarokotse nkabafasha kumenya ukuri ibyo akaba yarabivugiye mu biganiro byo gutega amatwi nateguye mbere yo kwibuka ku nshuro ya makumyabiri na kane ni umwe mu batangabuhamya bakomeye numvishe icya kane kasho ya mbere iminsi mbike mbere yo kwibuka jenoside ku ncuro ya makumyabiri na kabiri muri mata umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu abagororwa bamwe na bamwe babaheza nguni bafana ubutegetsi bagiye kureba ubuyobozi bwa gereza kundega bagira bati kizito aravuga ko hari abahutu bapfuye akomeje yangengabitekerezo yo mu ndirimbo ye yahagaritswe byatumye ntumizwa n'umuyobozi wa gereza ngo nisobanure sinibuka niba narigeze mvuga ayo magambo imbere y'abagororwa ariko sinanabihakana uko nizeza umuyobozi wa gereza kuzagerageza kwitonda ubutaha mu by'ukuri iyo mvuga ubwiyunge bw'abanyarwanda birangora kuvuga jenoside yakorewe abatutsi ntavuze ubwicanyi bwakorewe abahutu bukozwe na fpr muri icyo gihe abandi bagororwa bandegaga kwiyegereza cyane abakoze jenoside umuyobozi wa gereza amaze gufata icyemezo cyo kutampana itsinda ry'abagororwa bamwe bagihe umugambi wo gushaka uko bangirira nabi abashinzwe umutekano w'imbere muri gereza mu kagambane n'abacungagereza bakoreshaga akazi kabo kugira ngo binjize buri gihe ibintu bimwe na bimwe bibujijwe nka telefoni zigendanwa itabi n'urumogi rimwe na rimwe kubigenzura bikagorana byibuze kimwe cya gatatu cy'abagororwa bari bafite za telefoni zigendanwa nange nza kuyigura ariyo nakoreshaga noherereza twita papa perezida wa amerika umunyamahanga leta Amerika, aba ambasaderi n'imiryango bari uburenganzira bwa muntu nkoresheje bari ya bari ya bari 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 bagiye kubwira umuyobozi ko mfite ingengabitekerezo bari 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 ko bari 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 bagomba guhindura imikorere bagahagarika hagati buri eh, hagati yabacungagereza n'abagororwa nagize igihe cyose telefoni zizaba zinjira nta kizambuza kwiguriramo imwe mugomba gufunga umuryango winjize ibintu byose bitemewe mugahagarika kudurumbanya kudurumba abagororwa mubabaza ibyo batagombye kuba bazi ndangiza mbwira umuyobozi wa gerezabwamkono nimwe ni bacungagereza ba ntabwo ari nge hanyuma rero bakoze isaka rikomeye aho nabaga baza gusangamo telefone yanjye itari irimo nimero n'imwe hanyuma bamfungira muri kasho y'imbere muri gereza iminsi cumi n'icyenda niko byagendaga iyo bagufatanaga ikintu kitemewe bagushyiraga muri kasho mu gihe cy'iminsi mirongo itatu ariko umuyobozi wa gereza yashoboraga gufata icyemezo cyo kugukuramo iyo minsi itarangiye icyo gihe nari ndi muri kasho bamwe mu nshuti zanjye bashoboye kunzanira indi telefoni mu cyayenge n'uko mbasha guhamagara abantu banjye mbabwira ibyari biri kumbaho mu gihe cy'iminsi cumi n'icyenda namaze muri kasho abagororwa bose barivumbuye ku buyobozi bwa gereza n'inzego z'imbere muri gereza zishinzwe umutekano basabaga bose ko narekurwa kizito mihigo mu kindi gice yakise ruswa ikimenyetso cy'akarengane karenze igaruriro ifungwa ryanjye ryabaye mu gihe hari ikibazo cya ruswa iteye inkeke mu gihugu mu gihe guverinoma ikoresheje abavuga rikijyana bahemberwa kuyitaka mu rwego rw'isi bashyira imbere iterambere mu rwego rw'ubukungu n'uburyo ngo yakataje mu guhangana na ruswa imbere mu gihugu ho turi abahamya ba ruswa ahubwo igenda irushaho gushinga imizi muri sosiyete ikagenda iba buhoro akamenyero cyangwa umuco igenda ifata amasura atandukanye bitewe n'abayakira nko ku bigo by'abikorera iyo ushaka nko gutsindira isoko ugomba kwishyura ijanisha runaka ku ushinzwe kuryemeza nanone kandi byabaye akamenyero ntanze nk'urugero ku batwara imodoka ko iyo wibagiwe kwambara umukandara utange ibihumbi bibiri by'amanyarwanda ubwo ni hafi amadolari ane ukayaha umupolisi hanyuma akakureka ukikomereza nanjye ubwanjye natanze inshuro nyinshi inoti ya bitanu ku bapolisi kubera ibirahure byijimye by'imodoka yanjye kuko ubusanzwe bibujijwe kugira ngo ubone akazi abagore benshi bagomba kuryamana n'abakoresha babo iyo ruswa yiswe ruswa y'igitsina yarogeye cyane ku buryo abagore bashaka akazi muri kigali hatitawe ku kazi gari, hati bizera kubona bajya kugaka bambaye utujipu gufi bakanitwara mu buryo butayson haravugwa abaministiri n'abajenerali baryamana n'abangavu mbere yo kubagurira amamodoka manini cyangwa maze ahenze mu murwa mukuru igiteya gahinda n'uko abo bakobwa bato bagera kuri ibyo byose bashyize ubuzima bwabo mu kaga kuko benshi muri ibyo bikomerezwa barwaye sida bityo bakayanduza abo bana nta muhwe namba mbere yo kugerageza kubahoza bakoresheje amafaranga ingero ni nyinshi cyane muri kigali james musoni wahoze ari ministiri y'ibikorwa remezo akaba komiseri muri fpr akaba n'inkoramutima ya paul kagame bakunze kumuhimba akazina ka visi perezida wa repubulika kubera imbaraga ze imbere mu ngoma ubwo mu kwezi kwa gatatu mu mwaka ibihumbi bibiri na cumi n'umunani ibinyamakuru byo mu rwanda byashyiraga ahagaragara inyandiko zimushinja ubusambanyi nibajije impamvu byatwaye igihe kinini kugira ngo bamurege mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane uwo minisitiri igeze gusaba umwe mu nshuti zange za hafi kuryamana nawe hanyuma iyo nshuti yange imaze kubyanga yahise ako kanya itakaza akazi kayo narakariye bikomeye uwo mugabo ufite ubwiyuhase bwamurenze akanarenganya abantu ntihagire ukoma ubwo natangaga ikizamini cy'akazi ku mwanya w'umuyobozi wungirije ushinzwe imirimo natangajwe no kubona abaje mu kizamini baza bambaye utwenda tugufi hanyuma naba iwanjye mvuye ku kazi benshi bakanyohereza ubutumwa bugufi bwiza banyifuriza ijoro ryiza cyangwa se babaza niba nasinziriye neza benshi barangirageje koko ariko mpitamo kubana nabo ntabashyize mu bikorwa bya fondasiyo yanjye muri gereza rero naho aho maze imyaka itatu mfungiye magingo ya ruswa nayo yabaye twibanire abagororwa bafite amafaranga babaho mu bukire bishyura abacungagereza hanyuma bakabasha gusurwa buri munsi mu gihe twe abasigaye twemerewe gusurwa ku wa gatanu gusa mbabwije ukuri iyo mbishaka nanjye nari kubaho muri ubwo buryo ariko simba ikeneye kubaho mu bukire hagati y'abantu bakennye kandi nyuma y'imyaka makumyabiri batakibasha gusurwa kandi bakaba bagorwa no kubona agaswari ko gushyira mu gikoma cya mu gitondo kurya ifunguro ryiza cyane iruhande rw'abarwayi benda gupfa badafite imiti cyangwa ibibatunga rwose ibyo bimbuza ubuhumekero ubu buzima bwa gikene mbayemo muri iyi myaka itatu bufata nk'ishuri ry'akataraboneka ry'imuwe n'ubumuntu byaba ari ukubura ubu muntu kuri nge gushaka kwishimisha ku nyungu za ngengenyine aho guhitamo gufata aya mahirwe adasanzwe n'ahawe ngo nkunde kandi nkorere abandi